abamama bo muri Afurika n'abakobwa barakora uko bashoboye base n'abazungu bose baragera kugura imishatsi ise ni y'abazungu. Ubu nta muhindekazi bahambana umushatsi upfu wese barawogosha ukaza muri Afurika n'abagore bo muri Afurika bambirwa bambaye imishatsi y'intumbi z'abahinde birwa bafite inzara z'abakobwa bapfuye muri Brazil. Donc kugira ngo gusa yo gusa nk'uko yagombaga gusa ye gusa nawe voilà ari yanze afite isoni ze none se wowe ufite isoni zawe ukumva uriho nta munyafurika ukiriho ntabwo ari bo mwabaye abazungu muri asimile ntabwo mukiri abanyafurika. Muri gukurikira Ukwezi TV uyu nguyu ni Dr. Rusabagirishya umuntu dukunda kuganira cyane cyane twibanda ku bijyanye no kwishyira ukizana kwa Afurika ndetse no kurwanya bagashaka buhake. Tugiye kureba mu muco w'abanyafurika cyangwa se reka duhirire hano iwacu mu Rwanda tuzi umugabo witwa Rukara rwa Bishingwe. Yukurikiye amateka bakubwira ko Rukara rwa Bishingwe yaratuye cyangwa se akomoka ahitwa mu Gahunga k'Abarashi ngira ngo ubwo ni mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru. Yukurikiye amateka ye n'uburyo yarwanyije umuzungu Rupiasi usanga ari nk'ikimenyetso cyo kwerekana ko yarimo yanga kumva amabwiriza yose bahawe n'abazungu. Iyo ugiye kureba mu mateka y'icyo gihe bakubwira yuko yari yagambaniwe n'umunyarwanda umutware witwaga Ndungutse kandi bari inshuti ye. Ugasanga kandi nyuma yaho nubwo twemera yuko Rukara rwa Bishingwe yabaye intwari kuko yaharaniraga uwo muryango w'Abarashi n'abanyarwanda muri rusange yanga ko basuzugurwa, ariko turabivuga uyu munsi. Ariko niyo ugiye kureba ingaruka byabagizeho nigeze kuganira n'umwuzukuru wa Rukara rwa Bishingwe ambwira ati byatugizeho ingaruka ku buryo mu myaka yakurikiye no kubona ishuri uvuka mu Gahunga k'Abarashi byari ikibazo. Aho ngaho ni mu Rwanda. Reka turebe no mu buryo bwagutse mu bindi bihugu muri Afurika hirya no hino usanga kurwanya umuzungu kurwanya bagashaka buhake byaragiye bigira ingaruka zikomeye ku banyafurika. Icyo mvuga ingaruka bagiye bagira kenshi bazitewe n'aba imperialiste, ariko icyo nshaka kuvuga ikintu cy'umuco wo kudatabarana, wo kudashyira hamwe, wo kutemera kurwana ku'iwanyu. Kuko dukurikiye dusanga abanyafurika no mu bitabo byinshi no mu ndimi batubwira ngo bari bashyize hamwe batabarana. Duhereye ku gihe cy'ubukoroni cyaje gute ku buryo tucyumva yuko ibintu byose ukoze ikintu runaka uwo bamereye nabi abaga kifasha. Niba ari Gaddafi abanyafurika bose ba president wa Afurika bavuga ko bamukunda ko yafashe ibihugu bitandukanye byo muri Afurika, ariko byagiye bagiye kumurasa ibihugu byose bikitaza. Uwo muco waje gute? Turasa nk'abasubira inyuma cyane turi buryo umuco uwo muco ukwigira ntibindeba wageze mu banyafurika ukabacengeramo. Sinibuka niba ubushize nigeze kubikubwira umunyafurika ubundi ukuntu ateye cyane ni primo twabivuganye. Umunyafurika ukuntu ateye, umunyafurika yubaha umushyitsi muri culture, ntabwo nabo ni muri nature kuko ni muri culture. Umunyafurika yubaha umushyitsi ku buryo umushyitsi aje twese turabavandimwe, ugashaka kumufata nabi nagucyaha. Ibyo ni ibintu bizwi pe. Ni bibi cyangwa ni byiza? Oya, ntabwo ari bibi. Ariko uriya mushyitsi ni byiza, ariko biva ku mushyitsi. Uriya muntu yaje asa n'umushyitsi ariko we afite izindi objectif abanyafurika batamenye. Ariko aprofita iyo culture y'abanyafurika yo kuba umushyitsi, abinjiramo. Ikintu cya mbere yakoze uwo muco ntiyawugaye, yabonaga ari umuco mwiza, ariko akumva utamugeza aho ashaka kugera arawusenya. Kuko mbere yo gusenya Afurika bayiretse ko nta muco igomba kugira umuco w'iwabo. Kuko no muri article yabo ya 3 iriya charte de l'impérialisme bavuga ati Afurika nta muco igira, nta na civilisation itirefeye kuri Burayi, si la civilisation occidentale. Noneho waruvuze uti nk'ibyo bya Rukara rwa Bishingwe abazungu ntibari bahereye hano, biriya kumera nawe ntugire ngo byari bivuye mu bahano.
byari bivuye mu bazungu bamaze iminsi muri Afurika bageze mu Rwanda batinze bajya kugera hano babazaga aba muri Tanzania uko bariko baritwara bati mwitware gutya ariko ubundi aho abazungu bageze ubwa mbere ntibutse aba Portugal no bageze ubwa mbere mu Rwanda bageze muri Guinea Bissau baraza bagera muri Angola bo histoire irabikubwira bahuye n'ibibazo udashobora kwibaza abanyafrika banga ko bafata nk'ubaje gufata umucakara umusozi wose warahagurukaga bakabarwanya kugira ngo batagutwara wowe uri umwe bakabica barabananira noneho kubera ubukungu bwari bashakaga barakeneye ziriya zahabu ngira ngo muribuka yuko kugira ngo ubucakara bubeho bwadekarashijwe na Papa Nicolas V ni Vatican le janvier 1454 yandikiye umwami wa Portugal ati mugende mufate Afrika mufate abanyafrika bose mufate ibyo batunze ibiri ku butaka n'ibiri munsi y'ubutaka mu bagira abacakara noneho baje abanyafrika bararesista cyane kugira ngo bafate umuntu umwe babaga hapfuye nka batanu ariko kubera i Burayi bari bamerewe nabi cyane bageze badashobora no kubaho bagomba kujya muri Afurika babeho kuko i Burayi byari byananiranye inzara yarabishe barwara ibintu byinshi ntabona ukuntu mvuga ahangaha bagomba kubona ahantu bahungira ni muri Afurika barabonye bagomba kuri uko bashoboye kose urwo rugamba bakarutsinda bafataga abana batoya bakabajyana iwabo gufata utwana dutoya mu Rwanda bakabuza amabato bakabajyana muri Portugal hanyuma no muri Espagne bakabigisha igiportugais bakababatiza bakabigisha n'igisirikare nyuma y'imyaka 20 bakabagarura abo nibo baje ari abakozi b'abazungu bitaga ngo assimilados nuko bari assimile ku bazungu uriya mwana yazaga ariko akuri nakubwiye atakira umunyafrika kuko namwe ntimukira abanyafrika mutabanye nk'ibyo kubera kuba manipulation psychologiquement abo bana nibo bagurishaga abirabura nicyo gituma iyo turi mu madeba nk'uku ujya kumva ukuntu umuzungu arakubwiye atari ko se murabona twabagize abacakara si bene wanyu bagurishaga bene wabo ariko mu by'ukuri ntabwo ari bo kubera nk'ibyo nakubwiye abapolitike binjira hari muri 15e siècle igitangira ko ari muri 1400 batangiye ibyo nkubwiye byatangiye kubaho muri siècle ya 18 hashize imyaka 300 nawe umbwira abo bantu bamaze imyaka 300 muri ubwo buzima ni gute wikibwe ngo ni babandi ntabwo nta munyafrika ukiriho ntabwo ari bo mwabaye abazungu muri assimile ntabwo mukiri abanyafrika ubu mwese iyo mugiye iyo umuntu yabonye visa iyo kugenda aba yumva ari igitangaza babima visa kubera iki ko hari abagenda ntibagaruke ko ntawe ugisha kugarukana ahantu udashaka kugaruka si iwanyu ahantu ushaka kuva si iwanyu nta muntu ushaka kuva iwabo donc abanyafrika iyo uvuga cyane ni africaine ni abanyafrika gute sinzi panafricaniste ushaka umwe ugakundusha ngira ngo bashaka ari Kwame Nkrumah wavuze ngo je suis fier de mon sang noir qui coule dans mes veines bango ntewe ishema n'amaraso yanjye y'umwirabura ariko ngendeye ko ibyo waruvuze bya assimilation cyangwa se byo gushaka kwisanisha n'abazungu cyangwa se kudusanisha nabo nibo bashatse kudusanisha nabo ubihuza gute n'umuco njyamana babivuga mu rwenya bavuga bati nta kintu gisigaye kiboneka mu bigoranye nk'abakobwa bibikana muri Afurika bose bari tukuje ubihuza gute oya ndakubwira filosofi y'umukolonisateur akwereka ko ibyawe byose ari bibi akakwereka ko ibyiza byose bibi wawe ari ku myenda ari kurya ari kubaka ari byose ibyawe ni bibi ari umuco wawe ni mubi ntuzongere gukora ibi bintu by'iwawe ni bibi cyane noneho ugasanga aba mama bo muri Afurika n'abakobwa barakora uko bashoboye base n'abazungu bose
baragera kugura imishatsi ise ni y'abazungu ubu nta muhindekazi bahambana umushatsi upfu wese barawogosha ukaza muri Afrika n'abagore bo muri Afrika bambirwa bambaye imishatsi y'intumbi z'abahinde birwa bafite inzara z'abakobwa bapfuye muri Brazil donc kugira ngo gusa yo gusa nk'uko yagombaga gusa ye gusa nawe voilà ari yanze afite isoni ze none se wowe ufite isoni zawe ukumva uriho ni gute umunyafrika yavuga ngo ariho atishaka wenyine arashaka umuntu atazanashyikira kuko nabari abasimira dose ikibazo bagize barasimira dose bumvise ari Portugal kandi Portugal abazungu icyo bagutuma iyo batakigikeneye bakwereka yuko ntaho muhuriye ntibigeze bafata nka Portugal bafashe baranabishe hari nabo bishe ibyo bagukeneyemo batakigukeneye ibyo kuvuga ngo usa nabo barakwereka ko ataho muhuriye. Ukivuga ku icyo ndagira ngo uhite unavuga ku kintu twigeze kuvugaho watubwiye yuko Thomas Sankara yapfuye cyangwa se yishwe mu buryo buri indirect n'abafaransa na perezida w'Ubufaransa ndetse banavuze discours yavuzwe na perezida François Mitterrand igaragaza ko discours za Thomas Sankara simubuza gusinzira ari umuntu ukwiye gupfa. Hanyuma nyuma y'imyaka myinshi Thomas Sankara yishwe Abafaransa none nibo bashyushye cyangwa se bari kugira uruhare cyane mu kuba perezida babwiye cyangwa se bifashije mu kugira ngo yice Thomas Sankara ubu ngubu bari gushaka agezwa imbere y'ubutabera. Bisobanuye iki? Baragukoresheje wabakoreye ibyo bashaka yuko ukora. Yapfuye muri 1987 ubu ngubu turi 2021 Abafaransa babishyushyemo kugira ngo Compaoré agezwe imbere y'ubutabera. nkunze yuko ibyo narimaze kukubwira ubyumvise. Imperezi yitakigukeneye no kukwica barakwica kubera uburi temoejena haba hari ibintu byabo uzi baragukoresheje none se uba batakoresheje ninde reka uravuze Blaise Compaoré amaze kwica Sankara akoze kudeta guverinoma ya Burkina Faso igihugu cyayemeye bwa mbere mu Bufaransa kuko no baramutumye bemeye guverinoma y'umuntu uhetse ubutegetsi amaze kwica uyu munsi ntacyo kibamariye. Uyu munsi ni wa wundi ushobora kuvuga dore mwantumye nkora ibi ni mu mbibi ntabwo byumva donc yibaza ko bakiri inshuti nicyo abanyafrika barakwikomye. Noneho siwe gusa reka mbwire muri Liberia hari umuntu bitaga Tiriam Toba bashyizeho nyuma aza kugira amarelation atari na menshi n'Uburusiya. Abanyamerika bazamura umuntu witwa Samuel Doe wo hasi cyane utanize na primaire bica William Tobel ariko umugore wa Samuel wa William Tobel yarabonaga William Tobel yishwe n'umunyamerika hamurasha Beauport umunyamerika kubera nubo bagushyizeho ariko iki gihe ntibakigukeneye. None se Mobutu yinjiraga muri Maison Blanche na Sandias ari muri CIA. Mobutu sinzi ko abanyafrika benshi babizi ari mu president bari bashyize apartheid. Muribuka ko yavuga ngo apartheid igumeho ngo irakomera communism we na ufite bwanyi. Bavuga yuko nasomye yuko perezida Mobutu yubahuka cyane na perezida w'Ubufaransa François Mitterrand w'icyo gihe abantu bakibaza se cyari cyubahiro koko kuko bavuga ko ngo yageraga muri Élysée muri présidence française yakiriranwaga ibyishimo cyane ndetse n'icyubahiro i Paris. Nibyo bashakaga ndibuka babona independence umubiri yanditse kuri tableau noir sur blanc aravuga ati avant indépendance égale après indépendance. Avant indépendance égale après indépendance. Kuba iriya independence nta independence yaba nibyo nyambabwira. Uriya yaranababwiye ati muri discours ya Soni yavuga ati Congo
ati isi yose yihanze amaso ni umubiri wayisomaga iyo disikuru ati mwebwe isi yose ibahanze amaso donc Congo barayirwaniraga buriya bariya kuko bariya imperialism hari igihe bagira amarivalite ibyo tumaze kubiganira kenshi bakanarwana muribuka ko muri Djibouti na Ubufaransa bwarwanye n'Ubwongereza bakabakuramo na Fakuda muri Sudani murabyuka nkuko abayitaliyani barwanye n'Abafaransa muri Tunisie bakayibambura donc kwica Lumumba ntabwo yishwe n'Ababiligi gusa bari bafatanije n'Abanyamerika n'Abafaransa bose bashakaga Congo noneho Mobutu yabanje kuba Abafaransa Abafaransa plutôt w'Abanyamerika Abanyamerika bari abantu ni generation bageraho bakaguhaga bamuharurutse bamugira inama ati jya ku ruhande aranga mo anabishaka bijya perezida kenshi ya perezida mo kabarenganye apropose abakorana bazi ko nagenda bajyana bakamubwira toya ati gira gutya na gutya bati Abanyamerika ni puissance atari ko hari izindi puissance ati n'Abafaransa ni puissance nuko yavuye kuri Amerika akajya ku Bufaransa Abafaransa babonye aje bari bakeneye Congo bamufataga neza nyine gufata neza mu buto wafata neza mu buto muhereye hehe kuburiya bari imperialism abana guseka umuntu hari akadisikuru kamwe nigeze kumva ka President François Mitterrand avuga ngo akunda cyane mu buto bamubona nk'umuntu w'umugabo w'umunyacyubahiro kandi yubaha cyane iyo documentaire nayibonye ivuga yuko bwari uburyo Mitterrand yakoreshaga kugira ngo akoresha cyangwa se ahindura igikoresho mu buryo bwa nyabwo mu buto yumva yuko akunzwe cyane na perezida w'Ubufaransa kandi ari puissance ikomeye. No ibyo rwose sinzi byasaba kuba uri umwana w'ubwenge buke kugira ngo wumve yuko Mitterrand atigeze akunda mu buto na rimwe bakundaga ubukungu bwa Congo none se mu buto avuyeho ko atagiye muri France yagiye muri Maroc mu buto avuyeho igihugu cyo muri France cyamurebye cyo mu Burayi cyamurebye niki mu buto yerwa gusoma mu buto bari abazungu kuntu nyine barwanira mu buto higeze kuba rebellion muri Congo nzabikubwira neza ninsubira kubireba icyo gitabo nagifite ariko siri mu kicyari cyo abaroberi bateye Congo mu buto atabaza Ababiligi n'Abafaransa Abafaransa n'ubamenye mbere baraza Ababiligi bamenya nyuma batitse nabo barirukanga ngo bazi bagomba kunywa karubira muri Nigeria muri Algeria ni cy'Abafaransa Abafaransa baragamara ati indege y'Ababiligi nigera hano ntimuye karubira noneho umurerize babwira Abafaransa ati mugende mugire vuba ati tubikemure Ababiligi batarahagera urumva ibintu nk'ibyo hanyuma mu butu nyuma Abafaransa bakora uko bashoboye bamuteranya n'Ababiligi ndibuka muri editorial ye discours igeze gusoma aravuga ndabibabwira uko yavuze mu Gifaransa je n'ai jamais vu un pays qui vit sur le dos d'un autre sauf la Belgique sur le dos d'Isaïr. La Belgique c'est un petit pays et sous-développé mu Kinyarwanda urabyumva ndavuga ngo sindabona igihugu kiba ku mugongo w'ikindi uretse Ubirigi ku mugongo wa Zaire atubirigi nago gatoya kadatera imbere harya biriya bintu ntabwo ari kubivuga adafite ni puissance yashimikije yari ishimikije Ubufaransa kandi wo n'Ubufaransa burusha imbaraga au point de vue nucléaire au point de vue économie Belgique influence politique hariya ni kuri kwa kundi kubwiye Afrika ikenera protection itagira alliance yigeze kumbwira alliance ajometrie mwebwe mwaza ngo ni abariye babo niko bababwira nka buriya abakongore bashobora kuba ati France c'est notre allié il y a sa alliance l'alliance doit être à géométrie variable no kuvuga alliance ushatse n'igihe wishakiye tugabana inyungu izo nshaka cyangwa se izo nkeneye tukabyumvikanaho utanye mpoza voilà niba ngukeneye turaba inshuti dufite icyo dukenananiyeho ariko nuba uba inshuti yanjye kugira ngo undinde kiniki icyo gihe sa alliance mu butu rero yumvaga ko afite protection ya France ntabwo ari alliance
akumva ababirigi nta importance kandi icyo gihe cyubwira ko bakundaga Zaire ababirigi icyo gihe yabacira umaze ariko barihanagura umuntu wari ministre des affaires étrangères banamukura witwa Maritez biginga umwami wa Congo ngo abunge yunge Congo na Belgique umwami wa Maroc ko yari inshuti ya Mobutu abaje Maroc arabunga ntabwo Belgique yungaga na Mobutu kugira ngo bakune na Mobutu kwari kugira ngo batava muri Congo nta kindi donc bari imperialisme ntacyo bakunda muri Amerika uretse inyungu za muri Afrika uretse inyungu zabo nta muntu numwe bakunda muri Afrika abanyafrika nabyo bazi nta muntu numwe bakunda muri Afrika bakunda inyungu zabo ziri muri Afrika icyo gihe nicyo dukeneye ko Afrika imenya reka tukivuga iby'ama alliance ndetse no gufatanya mu baperezida ngira ngo ushobora kuba wemera babayeho muri Afrika bakundaga Afrika kandi bifuzaga iterambere ndetse no kwishyira ukizana kwayo ndetse nkiga ko banabizize harimo Colonel Muammar Gaddafi mu matora perezida w'Ubufaransa wacyuye igihe mu myaka yashize Nicolas Sarkozy bivuga yuko muri kampeni y'amatora yahawe imfashanyo cyangwa se inkunga ya miliyoni 20 z'amadolari na Colonel Muammar Gaddafi nyamara ingabo za OTAN zagiye gukuraho no kwica Gaddafi bivuga yuko hari mu kuboko kunini cyangwa se imbaraga nyinshi za perezida Nicolas Sarkozy ibyo bintu bisobanuye iki muri Conseil de sécurité gutera Gaddafi n'Ubufaransa n'Ubwongereza benshi se baragira ko bashoboye kose kugira ngo Libye iterwe bariya baroberi bavuga ngo Gaddafi yaravuze ngo je vais faire une rivière de sang niko bavuga yavuze cyane yavugiye yabwiye abandi ngo babivuge niho uvuga ngo ngiye kumena amaraso gukora cyangwa se uruzi rw'amaraso bari abantu batera Gaddafi ari Benghazi n'aba mercenaires bo muri Afghanistan abaro bose barasa France yazanye ishyirariye bitwa baribiye bariko bararwanya Gaddafi muri Conseil de sécurité bakuru ko bashoboye abafaransa n'abongereza bumvishe biriya bihugu bindi bitatu ko bagomba gutabara muri Libye ariko ntabwo bavuga ko gushanja regime ntabwo bavuga ko baje gukuraho Gaddafi no iyo baza kuvuga ko baza gukuraho Gaddafi ntabwo Burusiya na Chine byari kwifata Chine na Putin barifata hanyuma bakora bagira ya resolution 1973 1973 iyo resolution baraza batera bakuraho Gaddafi yari yarahaye Sarkozy miliyoni 50 z'amayero kugira ngo kampanye bitanemewe mu byukuri biri legal kuko kirazira gushaka finance kugira ngo muri bintu byanatumye hari nyuma yaragiye bikurikirana nko mu Bufaransa muko yakoresheje ruswa mu bijyanye na campaign ubundi kirazira kuko n'umuntu washatse kubishyira hanze muri Mediapart basanze yapfuye aririmba hejuru y'amazi aramwishe hanyuma Gaddafi nuko bamwishe mu byukuri Gaddafi yaziraga iki yaziraga iriya petrol numva Gaddafi yarakwiye kuba inshuti ya Sarkozy nk'umuntu wamufashije kugera ku butegetsi aho niho mwibeshya nta nshuti imwe perezida ibaho ni inyungu capitalism no kuvuga iki capitalism ni n'amafaranga nta kintu niyo wapfa niyo waburi byawe byose kubona inyungu nkeneye nta kindi niho Afrika yibeshya ngo ifite inyungu inshuti nta nshuti baho yo muri imperialisme nta nshuti bari mu capitaliste ntabwo Sarkozy yakundaga Gaddafi n'umunsi n'umwe ntabwo Amerika yakundaga Mobutu n'umunsi n'umwe naho bahakuragira niyo bakeneye yakuruta n'uyu munsi ntabwo bavuga ngo abanyamerika cyane abanyaburayi bakunda Kongo barakunda bakongore none se birirwa bapfa kuriya iyo bapfaga iwabo baba bikora abakongore barapfa buri munsi aha muri Est hari ikindi bazira sizira kuruta reka turebe muri aspect économique cyangwa se mu bijyanye n'ubukungu iyo ugiye mu bihugu bitandukanye byo hanze ya Afrika usanga iyo abanyafrika babiri bahuriye tuvuge mu Buholandi bakomoka mu gihugu kimwe
usanga bakunze kureba naho bakavuga ngo uriya tutazasubira iwacu mu cyaro, iwacu aho mvuka yaransize, ibintu by'ishyari. Mu gihe ibihugu bimwe na bimwe nabonye nka Israeli, nk'umunya Israeli ashobora gukora ibirometero 5 agiye kugura amazi eau minerale tunywa, agiye kuyagura ku muntu avuga ngo hari amaduka menshi, ariko reka nkuru urugendo binsabe na dépense nyinshi njye kugurira umunya Israeli mwene wacu utuye ubwo bari mu mahanga. Ugasanga niba ari abahinde nk'amayimebre yabo, karite y'ikintu y'igikoresho akeneye ya mbere nuko kigomba kuba ari icy'umuhinde. Ugiye kureba ama supermarket y'abahinde dufite hano mu mujyi wa Kigali, biragoye yuko umuhinde ashobora kujya kugura ikintu mu mujyi wa Kigali muri supermarket agura itari y'abahinde, kuko ngo ashaka yuko ateza imbere bene wabo w'umuhinde. Ibyo bintu hari uruhare aba imperialiste babifitemo. Sinzi igituma utabona ko ari bo. None se we umunyafrika ushaka gukunda gute n'abatikunda? Nakubwiye ko deja ntiyikunda umunyafrika, si we, ntabwo akiri we, afite isoni zo kuba we, ari muhuriye hanze, ariko arumva ashaka kuba n'uwamuriye muri Hollande, arumva ashaka kuba umuholande gusumba umunyafrika, arumva yagira inshuti y'umuholande gusumba uko yagira inshuti y'umunyafrika iwabo. Umunyafrika uramurenganya, ntiyikunda, agukunde gute? Nk'ubwo naho nk'ibyo uvuze umuyahudi n'abaziatike benshi, kuba abaziatike ntibigeze bata umuco wabo, abahinde barakunijwe ntibataye umuco wabo, abajapone ntibataye umuco wabo, abanyafrika barataka. Ubuze nk'abaziatike, iyo umushinwa umweretse yuko ukunda abakomuniste ndetse ushyigikira ibikorwa bakora, n'ibyo yogura ikintu ahita guha umuturage gukora business ushaka kunguka, ahita akubwira ngo niba ukunda communism, Chinese Communist Party, cyangwa se ukabukunda perezida Jinping, iki kintu ngiye guhera amayuwani 150 ndakuraho 10. Muri Afrika ngira ngo ni gakeya ibintu nk'ibyo. Oya, nahuye ku munyafrika n'abanyafrika bariho. Afrika ituye na miliyari na miliyoni 300. Ushobora gusanga abanyafrika atari 10%. Abo bantu batuye Afrika, abanyafrika sinzi ko ari 10%. None se we umuntu atikunda ushaka azabukunde gute? Azakundira umunyafrika gute? Afite isoni zo kuba umunyafrika, afite isoni zo kuba uwari we, afite isoni ze ubwe, arashaka kuba n'umwasimiradoze, arashaka kuba umuzungu kandi bitanashoboka. Ikibazo nuko ikiza iyo bamenya ko ibyo ashaka bitari ibye. Nabwiye ko umunyafrika bamuremye uko bashaka, kandi byari muri strategie yabo, Afrique sans Afrique niyo gahunda yabo, Afrique yo guturwa n'abanyafrika. Uyu munsi abanyafrika batuye Afrika wibaza ko ari bangahe? Ntabyo mushobora kumenya, ntabyo mwimba muri abanyafrika mutari wo. Icyo ni ikibazo cya mbere dukwiye gukemura. Ibi niyo bivuga, hari umuntu mwambaje atari ko iyo ndebye Dr. Rusa biri byose na Dr. afite ntiyikuye mu Rwanda, nize hanze, kuki atibera hanze? Nuko kuki buriya se naniye buze igihugu yakiberamo iburayi cyiza, buriya bushakashatsi akora n'ibitabo ke naho ko n'iburayi naho byanagurwa bifite abantu bakunda gusoma. Subiza uwo muntu. Uwo muntu ntumurenganye, byabaye umuntu wese byamubayeho. Iyo utaramenya bariya bantu, utaramenya imperialisme, wibaza ko ari abantu nkawe, uba wumva baba nkabo. Uwo muntu namara kuba umunyafrika azabona yuko ntagomba kuguma i Burayi. Ujya kuhava, twibwirira ujya kuhava wahaviriye iki? Ubu nzasubirayo n'ejo bundi. Reka ndeke kuhava mu buryo bwo kuhagera, kuko ngira ngo kugenda cyangwa se gukora ingendo kubw'impamvu zitandukanye ni ibintu bisanzwe, nta n'ikibazo kibirimo. Ariko ko ufite ubushobozi bwo kuba wabayo, kuko nkuko twavuze ibijyanye na visa, buriya abantu benshi ntabwo bazi ko ubundi umuntu ujya kwirirwa henda visa nuko babona yuko ashobora kugenda ntazagaruke nta n'igihamba yazabazanira. Ariko umuntu babona afite, hari icyo twita mu Gifaransa fuite de cerveau, babona ari umuhanga bashobora ku exploiter, ubwabo baba bamwishakira na visa bayimuhendendera kugira ngo bayimuhe. Kuki wowe utahisemo gufata nk'igihugu nka Belgique ngo uvuge ngo ndaguma muri Belgique nkorereyo n'ubuzima bwiza muri Belgique ukaza ukagaruka mu Rwanda?
nakubwiye ko ikibazo cy'abanyafurika batazi bariya abantu uzacungure b'abantu bakunda uburayi n'abatarahagera nubaho nkora n'inama narimo abo dukorana bose bafite n'ubwenegihugu bwa Belgique bose baga muri Belgique ntawe ushaka gusubirayo uretse ko uyu munsi aza kujyayo kubera hasize ibyo sinibuka ikimujyana aragenda ku mugoroba ariko agiye kuri risomene umwirabura uri mu Faransa cyangwa mu Bubiligi abasuzuguritse nk'umuntu wese utari iwabo kandi asuzuguritse kubera iki asuzuguritse kubera Afurika nta mbaraga ifite nta kindi nk'ubu abanyafurika baba abanyafurika Afurika igira imbaraga n'izo viza uvuga nta kibazo na kimwe wagira kuko ntubukeneye ubu bakwimavuze ko baravuga ati naza ntazagaruka ntazasubira iwabo ariko bazi yuko iwanya ari heza ahubwo peut-être ari twe tubagora kubona viza yo kuzana ntabwo Afurika nicyo cyambere ikeneye atari kuvuga ngo njye kubayo urajya kuba ahantu usuzuguritse kubera iki si iwanyu urabana n'abantu batari iwanyu ariko kubera ko akunda kubwiye utakiri umunyafurika wumva ari byiza genda umunyafurika nta handi hantu hashimisha kuba nko muri Afurika kuko ni muri bene wacu ariko kugenda mu abazungu ni abazungu si bene wacu ntacyo dupfana ntacyo mpfana n'abazungu tugipfana ko ari abantu nanjye nka umuntu ariko ntacyo dupfana sinshobora kubizera ngo numve ko ndimo abavandimwe ndi Burayi ariko ndi muri Afurika mba nzi ko ndi mu bavandimwe banjye ndi mu gihugu cyanjye ndi muri Afurika kontina yanjye